mbona azayibagirwa simbizi. So by'umwariko uyu niwe muntu wa mbere mu mateka nambitse impeta kandi y'urukundo. Rero sweetheart, rero ndagukunda, I love you, je t'aime. Ntabwo iza ari je t'aime yayindi tema mara, ahubwo ni je t'aime itema ibyago byatuma ntagukunda. I love you so much. Tugeze kwa Papa Kirifa ariwe urinzwe n'Imana Efremu. Nkuko mubibona rero, aha niho tugeze kwa Papa Kirifa. Amatafari murayabona, n'amatafari yagaragaza umugore yari yasabye amafaranga yo kuvugurura yo gusana inzu. Ngayo amatafari nkuko mubibona rero. To nkuko mubibona, aha niho turi, haragatebe gaharisa cyangwa twihagararire. Nkuko mubibona rero, aha turi ni mu mudugudu wa Ruhinga mu kagari Kangara. Reka negamire mbe mpagaze kuri aya matafari. Mudamu yatubwiye yuko yari yasabye 600,000 muri banki ya Goshen Finance, hanyuma yo kuba bavugurura inzu yabo. Inzu yabo murayibona. Aravuga ati yukuramo bote, nambara inkweto nziza, ipantaro nziza, ishati nziza, aza gukora ibintu. Mbega urabona ibi bintu byose bicayemo, urumva bihagaze akayabo ka miliyoni. Ibi byose turabikesha MC u Rwanda ku mugaragaro, ku ikoranabuhanga n'amajwi kuri telefoni, ndetse na Josiane ko zubahiriza inshingano zanjye zo kumukunda nkamukunda urukundo atakunzwe na mama we cyangwa papa we cyangwa famiye ye. Ku mpande zombi nzarinda inshingano. Yitwa nde? Tom. Tom. Aha, sawa. Ni wowe mwana mukuru? Ni wowe mwana w'imfura wa Papa Kirifa? Niyo mpamvu witwa Kirifa? Hanyuma se mama we yitwa nde? Nyiraburanga Olive. Nyiraburanga Olive. Nyiraburanga Olive. Ari he ubu? Yagiye ku kazi. Yagiye ku kazi. Akazi akora sura kazi? Habuze akazi mama akora. Sawa, ngayigendere. Wowe sinshaka kuza muri kamera. Umwana toya rero mu nkuru zicukumbuye, uyu mugabo yavuze ko atarigera yambika impeta umugore wari we wese, ko witwa Garase w'umuhanuzi kazi wakoreraga mu Rwaza ari we mugore wenyine yambitse impeta. Mwebwe mudukurikirana rero, mwabibonye, iyi ni mariage basezerana mu rusengero rwa ADPR Kimironko Rukurazo. Hanyuma nkuko mubibona, mwabibonye, aha bari barimo barabatwikurura, aha naho mwabibonye. Ubu rero turifuza kugira ngo tubaze uyu mwana w'umukobwa uba hano mu rugo rwabo, atubwire uburyo Papa Kirifa amaze igihe kingana iki. Nicyo ubasabira. Efrem yatereye ivi uwo mugore witwa Garase wiyita umuhanuzi w'Imana, ari umuhanuzi w'ibinyoma, ari uwa Shitani. Uko ngiye uyu munsi wa none ntabwo mwita umuhanuzi w'Imana. Iyo ngeze ku bana bane nk'aba n'inda ya gatanu umugore atwite, agashaka gutwara umugabo utari uwiwe, njyewe ibintu byambabaje. Yego ndahasaziye, ariko abana nabi aba ureba. Aba bana nabiwe? Abo batatu. Ni batatu, ni bane, dore ubundi nguriya hariya. Uya bamubyaye vuba, umugore ngana natwite. Hanyuma rero mama, yego, ubwo urumva rero niyo yari yarahabiye iyo ngiyo. Twe twari twageze hano kugira ngo dukonfaminge tumenye koko ese hano ni kwa Efremu. Ese Efremu yigeze ashaka umugore ko yavuze ko atigeze ate yandika impeta umugore wari we wese, ari Garase yanditse impeta wenyine atereye ivi cyangwa? Ubwo rero bamwe baza kutubwira bati afite umugore w'isezerano, aba mu Ruhinga muri Ngara Bumbogo, aba nuko. Ubwo nibwo buryo rero twashakishe nimero y'umugore, aratwemera ko tuhagera. Nibwo buryo rero tuhageze turavuga tutereka dushake nimero y'inzego z'ubuyobozi mu mudugudu zikonfamire zitubwire ko abo bantu babazi. Oya, urumva urakoze cyane. Ese tuzi uwo mudamu rwose? Umugabo ntabwo tumuzi pe. Ni ukuvuga ngo umugabo, kuko umugore yanatubwiye ati yajyaga aza rimwe na rimwe, ubundi akamwambwira ngo agiye gukorera mu ntara, ati by'akazi nkagira ngo umugabo ari mu kazi, naho ubundi yatwawe na za derira. Niwo mubyeyi uburyo tumuzi nayo akunda kuboneka. Urumva akora akazi k'umutekano, nawe wabivuze, baba bari buze buri munsi buri munsi. Mwamuba hafi mukamuganiriza rero, ntabwo ari mu bihe byiza. Urabona arakuriwe, afite inda, afite abana bane ngaba hano, inda ya gatanu y'uwo mugabo nyine. Urumva hari abagabo, hari umukobwa witwa Jolly yabavuze ngo hari abagabo bameze nk'i, ngo hari abagabo b'inyarazimbwa.
ngo batere inda gusa bakagenda bakajugunya ubundi bikarangira gutyo bateye inda ariko papa Krifa we ntitumwise gutyo ariko na basuzuma rebe niba atazaba muri uwo murongo ariko urumva n'uwo mudamu nawe yarakoze amakosa urumva aho hantu amaze igihe kirekire birahari hari inshuti hari abavandimwe kuko zo mbwa mbere tucyumvishe urumva umudamu ntabwo ari wazanye iki kibazo ikibazo cyatewe n'umugabo wagiye kuri kamera ejo bundi aterera ivi umugore wiyita ngo ni umuhanuzi wakoraga mu waruraza witwa Garasi wabyumvise niba uri kuri WhatsApp ujye ufite telefone ya WhatsApp ujye kuri YouTube wandikemo Garasi official TV urabona papa Krifa se w'abana yatereye ivi Garasi amwandika impeta mubwira ati je t'aime beaucoup haleluya Gasaro TV bisanzwe rero kandi mubizi twabasezeraniye yuko tuzajya tubagezaho inkuru zicukumbuye kandi zidafifitse inkuru zidafite ivumbi inkuru zitarimo kuvuga ngo twarumvise ahubwo duhaha inkuru za twabonye muri twabonye rero aha turi ni mu mudugudu wa Ruhinga mu kagari Kangara mu murenge wa Bumbogo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali uti gute niki cyatumye Pastor Claude uza hano byagenze bite muri Ruhinga muri Bumbogo byagenze bite icyatumye tuza hano hari inkuru tumaze iminsi tubona kuri social media kuri canimwe y'umudamu witwa Grace witwa umuhanuzi kazi waciye ibintu wabiciye bigacika avuga yuko ari umuhanuzi kazi avuga yuko avugana n'Imana avuga yuko ari we muhanuzi ukomeye cyane ariko impamvu ni iyihe itumye turi hano ni impamvu ivuga ngo umugabo witwa Ephraim urinzwe n'Imana Ephraim papa Krif abwo turaza kubime ni papa Krifa aha urakoze cyane papa Krifa avuga yuko atari gye bashaka umugore mu buzima bwiwe bwose akavuga yuko nta wundi mugore yatereye ivi nta wundi mugore yambitse impeta ibyo akabivuga n'umutima wiwe wose mwiyobokamana rero twifuje kugira ngo tugere hano turebe mu mudugudu wa Ruhinga mu kagari Kangara twifuje kumenya ese koko papa Krifa nta mugore yigeze ashaka ese koko ko yavuze ngo nta wundi mugore yigeze ashaka agaterera ivi uwundi mugore ibi bintu nibyo cyangwa si byo twifuje kugera hano mu mudugudu wa Ruhinga tugiye kuhagera hanyuma turebe n'abana be tubaganize amakuru witwa nde Krifa witwa Krifa papa yitwa nde Murinzwe n'Imana Murinzwe n'Imana nyiro Murinzwe n'Imana papa yitwa Urinzwe n'Imana harinde se nagiwagiwe amakuru ki papa se papa heruka kuza ryari ejo bundi papa kora iki se atwara abagenzi abatwara ni iki se ni imodoka atwara abagenzi ni imodoka hanyuma uyu nawe muravukana yitwa nde Tom aha sawa ni wowe mwana mukuru ni wowe mwana w'imfura wa papa Krifa niyo mpamvu witwa Krifa hanyuma se mama we yitwa nde nyiraburanga Olive oh ari he ubu yagiye ku kazi akaza akora sura kazi habuze akazi mama akora sawa ngayigendere wowe se nshaka kuza muri kamera umwana ngwino nkubwire nawe sinshaka kujya muri kamera bakwita nde vuga cyane tugire imana sawa igendere nuriya muravukana uyu ni uwa kangahe uyu ni uwa nyuma aha umwana ngwino nkubwire isura ye ntuyishyiremo
isura y'abana ntizemo twe tubihora umwana bite witwa nde abijuru abijuru papa yitwa nde frame papa yitwa frame amazi minsi abazi igihe kingana cyatari hano amazi igihe kingana cyataza mu rugo aza rimwe na rimwe none se asengera he asengera he ntabwo uzahana asengera nta nubwo se yababwiraga ati nimuze bana banjye tujye gusenga oya sawa ngahigendere nawe dore akana keza kakabebe gatoya cyane umukobwa uraho bebe agakobwa keza mama ntugaragaze isura ye yes mwabibonye rero abana ni bane tubonye kirifa niwe mukuru hakurikiraho abijuru wa gatatu ni tomu wa kane w'umukobwa kevine urakoze cyane hanyuma ni Kaze TV Rwanda Mugisha Rwanda TV hanyuma twaje hano mu kagari Kangara twaje kugira ngo dusure ahantu umugabo witwa urinzwe n'Imana Efremu avuga yuko atarigera aterera ivi umugore uwo ari we wese usibye garasi yatereye ivi bityo rero twifuje kugira ngo tubone ko inkuru twayibonye ahantu henshi yewe urinzwe n'Imana Efremu twamubonye ku Ihumure TV yanagiye yajya gusobanura ibintu byinshi inkuru rero turazivugane turayibara neza tugize ntabwo turi twenyine turi kumwe n'abandi bantu twagendanye hanyuma kuri kamera turi kumwe na Prince ni uri kuri kamera tuba dushaka kugira ngo tumenye ukuri kuko iyi ni inkuru y'iyobokamana inkuru idafite gutwika bya bindi byo gutwika bimwe abantu batwika bagira gute mwabibonye abana ni bane n'umwana wa gatanu umudamu witwa Oliva atwite rero uyu mugore Garase hari icyo bavuga ngo niba ari inkora mabi niba ari iki simbizi mwebwe nimwe mufite uko mumwita ariko jyewe mwiyobokamana ryanjye mwiyobokamana imana yanjye nemera nzi neza ni tugomba kuba twemera ukuri kw'ikimana kw'ijambo ry'Imana rero uyu mugore Garase ndagira ngo tuze kubaza abantu bamwe na bamwe batubwire niba Garase bamuzi turaza no kugira ahantu Garase yasengesherezaga hanyuma tugereyo turebe madawu uraho utuye hano hafi tukwibarize ngo tukwibarize turaza kugera n'ahantu Garase yasengesherezaga mwaruraza tugira ibyo tubaza abaturage baho hanyuma amakuru ki umeze neza tukubaze se wowe nta kibazo urabo ndabona usa neza amakuru ki uraho neza nitwa Pastor Claude Niyonzima ndi mu nkuru ziyobokamana umuntu witwa Papa Kirifa uramuzi ntawe ndamuzi papa wabari yaba yitwa nde sinzi izina ryo bavuga Papa Kirifa wimukiye hano mu gihe kingana iki ntagihe uhamaze mama Kirifa uramuzi ndamuzi uramuzi muri inshuti se muri inshuti neza none se wowe usengera he usengera muri ADEPR mu birembo oh byiza cyane ndabona ariko nawe uri umudepite hari uri umudepite oya ngiye kureba umwana ahubwo namusize umwana angana iki ni uruhinji umusore murakoze ngo nkwibarize sha amakuru kise ndabona ufite urufunguzo none se ubucuru hari ibintu ucuruza hepfa aya nurwo mu rugo witwa ndese niyo nkuru Gilbert aha turi bahita ngo iki ibumbogo mu kagari Kangara umudugudu nawo nuwaruhinga umaze igihe kingana icyo utuye hano se amezi abiri nibyo koko hari ibyo utaba wari bwamenye papa Kirifa uramuzi papa w'abantu ntabwo umazi wowe ntabwo uragira uyu turaganira by'umwihariko hanyuma wowe papa Kirifa uramuzi ngo inumbwire amakuru ki
Yes, ashimwe. Uyu mwana uhetse nuwawe? Yego. Witwa mama ndese? Mama Bayisenga. Eh? Bayisenga. Mama Bayisenga? Yego. Mama Kirifa suramuzi? Yego. Papa Kirifa suramuzi? Umuheruka ryari Papa Kirifa? Muheruka kera cyane ntabwo muheruka kumubona. Muheruka kera cyane ntabwo uheruka kumubona. Yego. Hanyuma aba bana bane barimo Kirifa n'abarumuna be bose n'aba Papa Kirifa? Ntabwo mbizi. Ibyo byo ntabwo mbizi. Ntabwo mbizi. Nabiwe. Wari wagize ngo ni aba bandi bo? Ese wari wagize? Bariya batatu, bariya bane bose ni aba Papa Kirifa. Hanyuma se Papa Kirifa usanzwe umuzi neza? Babonye bamaze igihe kingana iki batuye? Umaze igihe kingana iki wimukiye aha? Njye ntabwo maze igihe kinini cyane, ariko njye ntabwo narapaga inaha. Yego. Hanyuma mama Kirifa uramuzi? Ndamuzi. Bavuga ko ari umudamu wande se? Ntabwo nzi amazina yabo, ntabwo mbizi. Numva bavuga mama Kirifa. Umva bavuga mama Kirifa? Urumva ko mwese muri bashyashya. Reka tugushimire. Aha ni mwese bita ngo iki ariko? Umuko? Ni mwese bo yitwa ngo iki? Iri ni ishuri? Ni ishuri ry'incuke? Yuhazanamo naho twavuze. Ni iry'abana b'incuke. Hanyuma kwa madamaze mu rugo ni? Naha. Yego. Hanyuma tugeze kwa Papa Kirifa ariwe urinzwe n'Imana Efremu. Nk'uko mubibona rero, aha niho tugeze kwa Papa Kirifa. Amatafari murayabona, n'amatafari yagaragaza umugore yari yasabye amafaranga yo kuvugurura yo gusana inzu. Ngayo amatafari. Hanyuma nk'uko mubibona rero, nk'uko mubibona aha niho turi. Hari agatebe gahari se cyangwa twihagararire? Nk'uko mubibona rero aha turi ni mu mudugudu wa Ruhinga mu kagari ka Ngara. Reka negamire mbe mpagaze kuri aya matafari. Mudamu yatubwiye yuko yari yasabye 300,000 muri banki ya Goshen Finance, hanyuma yo kuba bavugurura inzu yabo. Inzu yabo murayibona. Hanyuma umugabo aza kumubwira yuko urinzwe n'Imana Efremu aza kubwira mama Kirifa yuko bashobora kuba afite imodoka imeze nk'aho ari ideni, bityo ko babanza bakayishyura. Hanyuma yabanza agakoresha iyo modoka neza, nyuma yaho rero akazishyura ayo mafaranga. Nyuma ayo mafaranga akazagaruka, bakaba babumbisha amatafari izuba rimaze kuva. Bimwe mu byo mubona rero, aya matafari amwe ngaya uko umudamu yabivugaga koko. Ikindi cya kabiri twababwira, naho ijambo ryatumye tugera hano nyirizina ntabwo ari ikindi, ni uko yatubwiye yuko yatereye ivi uwitwa Garase, avuga yuko nta mugore n'umwe agira ko atigeze aterera ivi umugore uwo ari we wese. Dore hari ubwo mu myaka ariyo ajya kumva numva barimo kubaka inzu, numva ngo umugabo yaragiye, umugore niwe wayubakishije ku buryo mbese inzu yubakishijwe n'umugore. N'umugore. Umugabo yaragiye. Yaragiye ni kera. Inzu imaze kuzura mbona bose nabo baraje. Ngiye kubona hashize nk'uwari nk'umwaka mbona baraje. Mbona umugabo nkabona imodoka iparitse. Avuga ko wa mugabo yagiye agarutse ati. Nanjye ngo ariko simuzi. Ariko namubonye rimwe na rimwe, asa n'abana be batatu. Yego. Batatu barasa desi. Ariko ibyo kuvuga ngo urumva? Ahubwo dore umwana basa n'uriya w'umukobwa. Naho ibyo kuvuga ngo navuga ibi n'ibi. Ni ikaze TV Rwanda. Dore reka nkwereke uko byagenze. Dore uko byagenze. Wewe warabibonye basezeye ariko njye nde. Reka nanjye mbikwereke. Reka burya abagabo bajyaho ibintu biri wa bagabo. Singaba abagabo bajyaho ibintu biri. Oya ntabwo ubeshye. Ni ukuri ko imara kankubwire. Aya ni amafoto. Ushobora kugenda ukagera naho umugabo ibintu biruka hajya. Dore Efremu n'uyu. Dore Garase watwaye umugore nk'uyu. Wabyumvise?
aravuga ati yukuramo bote nambara inkweto nziza ipantaro nziza ishati nziza aza gukora ibintu bego urabona ibi bintu byose bicayemo urumva biyagaza akayabo ka miliyoni ibi byose turabikesha MC ahinnye u Rwanda ku mugaragaro ku ikoranabuhanga n'amajwi kuri telefoni ndetse na Josiane ko zubahiriza inshingano zanjye zo kumukunda nkamukunda urukundo atakunzwe na mama we cyangwa papa we cyangwa famiye ye ku mpande zombi nzarinda inshingano reka nkwereka reka dukwereka naho byaba neza mwese ubu aribeshya babifashe akanwa yo kwizeza umukobwa babyaranye abana bane n'inda ya gatanu utwite nyuma yaho Ephraim mu mudugudu wa Ruhinga mu kagari Kangara muri Bumbogo Gasabo murubatse cyangwa murakodesha mufite icyangombwa cy'ubutaka cyanditseho urinzwe n'Imana Ephraim na Oliver yego kirahari utekereza ko kuba yaratereye ivi uyu mugore witwa Garance wiyita umuhanuzi ari umuhanuzi we ibinyoma se kibi ku buryo atwara umugabo w'abandi agatwara umugabo umugabo ujya kurera abana b'abandi utabashije kurera abana be utekereza ko ari iki cyabiteye agwa mu mutego wo guterera ivi umugore utari umugore we akagwa mu mutego noneho tugere tugere aho yateye ivi neza aho Garance ari n'undi mugabo yari agiye kwiba warubaza njye ntabwo mbanze urabona ko najya nkunda kuze ntabyo mbanze urumva rero mama ibi nibyo tuba tuvuga ngo mugire inama Garance namuzi ari umugabo nawe nzi n'uwo mugore atwaye ariko se baretse basezerana barasezeranye biracyari muri ntuze reka tubirebe byarapfuye mbese muri aho ngubu do yesu we Garance ni Garance mukozi w'Imana umunsi mwitonde murabona ko nambaye impeta yambara impeta ntizajya ngira ntibuze kugira ngo nuke amura zabura tugirire Yesu wacu sha nubwo ndi umugeni ndavuga pe ibintu by'ubugeni ndabifamo ikavuga ati mviyo yeferuje kubera ikibazo Garance yateje hejuru y'umuhanda ku musigiti wa Lazari ahepfo mani vayo igakubita Garance umugabo nubwo ni kubona nuzuriranye ariko ndagerageza murihangane munsi ndi gukora kijene ndi umugeni muri uku kwa cyenda bivuze ngo rero niyo mpamvu mubona ndi kwitwara neza ndi kwikanga ko Messi ashobora guhinguka hariya agasanga nasarishije ariko ntwaye anzi murakoze satana agiye gufata kuki arakubitaje ibuno se ko rizajya mu itaka kandi ari mu cyonyamo yafo tugiye gahunda ni ukwegura iki ejo bundi baguye umutwe banterera ifi komera umugabo ukajya ngo genda bamurundu mu maso mwabyumvise ariko numvise bavuga ngo tere intambwe ngo ujye bahagara ndavuga na hantu hari ikintu ndi bukandagire tu ariko turashimira Kristo rero gahunda ni ukubura iki washimiye sitari ze Kristo hanyuma rero mama ni ikiro nguhamagariye kugira ngo ugire inama abagore batwara abagabo b'abandi n'abagabo batabana babo bagata abagore babo b'isezerano hanyuma bagakora ibintu nk'i aha twicaye ni mu Ruhinga nk'uko mutwitegereza turi ku Ikaze TV Rwanda mu Gisha Rwanda TV na Mika Denise official hanyuma wowe iyo ubibona uyu mugore urabona ari umugore w'umunyamugisha Garance njye nta nubwo muzi ariko ntabwo mubonye se niba mubonye ariko urumva yuko ari indyarya ni indyarya ariko namubona bwose mubonya ni indyarya iyo kugira ngo rero aba bana barerwa n'intuza n'ubujura biba bafite se na nyina reba ahantu bari bageze urumva atari indambi y'abagore b'iki gihe ni indambi bakwiye no kuba bajya abana bafunga ahubwo kugira ngo utware umugabo ufite abana bangana gutya reba akagaba kabacukije ntukareba yego siko gakobwa mu bana batatu b'abahungu nyina aratwite na bungu njye ntabyo mse wavuze ko azi umugabo wa mbere wa Garance ninde
yagiye hanyuma madam uraho uhe muhawe we nubwire nata muhawe ejo bazagutwara uwawe kandi nawe uzampamagara kugira ngo nze kubikavaringa mukongo rero tatwiganire hanyuma mwebwe mutuye hano papa kirifa muramuzi muramuzi ufite imyaka ingahe muko oya 15 ntabwo nakuzana kuri kamera ntabwo 18 uyifite mukecu wabibonye amba hano yabitse igihe wayabonye wabibonye ko bakoze mariage ako bamufunga kumufunga se nagenda akarya mvu n'umukobwa barerwa n'intuza ejo bajya mu kwiba ifotora yose kawe ufite imodoka bibe hanyuma kandi dore wambaye impeta wapfaka ufite abana batatu kandi dore wambaye impeta kirifa nimuze hano imbere muguma aho ngaho inyuma mwebwe ntabwo ushaka ko muza kuri kamera ndagira ngo mbabwire dutegereje umwana w'umukobwa uba hano mu rugo n'ubundi mama kirifa we ntawe uhari ariko mama kirifa yaduhaye uburenganzira yatubwiye ati muze muhagere mukamere n'inzu n'inzu ze kwikamera prince uyizanuye kwege ati hanyuma n'inzu yikamere hanyuma ati abantu barebe uwo mugabo ugiye gushaka garase barebe uwo mugarase utwaye umugabo utari uwiwe ibi rero twavuze tuti ntabwo twabyicarana gutya ntabwo twakicara gutya turembera biraduhenda tuva mu karere ka Bugesera I Nyamata twavuye mu Bugesera tuza hano muri Ruhinga muri Bumbogo kugira ngo tuze gukavaringa iyi nkuru aho papa Kirifa ari burinzwe ni Manfred ntamwe nkuko mubibona abibonye ni amafoto muri dote mwabibonye angaha niho turi mu rugo kwa Ephraim urizwe n'Imana n'umudamu we Oliva hanyuma abana be ni bane twababonye bambaye uniform hanyuma mu rusengero bavuye mu rusengero basezanye mu rusengero mu itoro rya ADPR kuri paruwase ya Rukurazo ADPR Kimironko paruwase Rukurazo wabirangije ari ndi ya gatatu ufite hanyuma rero Kirifa aho yamuguma aho ngaho umukobwa uraho neza yo nitwa Pastor Niyonzima Claude nkuri inkuru zicukumbuye ziyobokamana ubuvugizi mu buryo bumwe cyangwa se ubundi inkuru zicukumbuye ubundi wowe witwa nde uvuge cyane ariko witwa Mutesi Ange Mutesi Ange uvuka hehe uvuka ikabuga hano mu kare ka Gasabo uba hano se aha ni kwande ni kwa papa Kirifa na mama Kirifa use n'uzamurijwe ijyane uri munavuga buki urinzwe n'Imana Ephraim niwe papa Kirifa arakuzi arakuzi hanyuma umaze igihe kingana iki hano umaze umwaka n'igice uzamurijwe uzirageze uzamurijwe umwaka n'igice mu mwaka n'igice uhamaze papa Kirifa ari gurinzwe n'Imana Ephraim yageze hano nka kangahe yazaga rimwe na rimwe akaza karara akongera akagenda hanyuma mutekereza ko yabaga ari hehe yari umushoferi n'umushoferi hanyuma aba bana bane na ba Ephraim na mama na Oliver
bose nababo yavuze yuko atigeze aterera ivi atigeze yambika umugore impeta umugore wari we wese kandi nkuko tubibona kuri izi foto iyi ni mariage yo mu murenge nkuko abantu mubibona iyi ni mariage yo mu murenge bantu mudukurikirana ku Ikaze TV Rwanda Mugisha Rwanda TV ariyo ni Denise Mika TV show mwebwe mudukurikirana mwese uko mutwi mwitegereza izi foto uyu ni wa mugabo watereye ivi Grace uyu ni wa mugabo wa mukobwa wo mu busanza avuga ko ari uko byagenze impamvu ndimo ndatinya ubusesenguzi ubucukumbuzi ndimo ndanga kugira ibyo mvuga nzabivuga abana batoya ba Ephraim dore ndababari hano nanze ko bajya muri kamera ntabwo byemewe amategeko ntana bitwemera ko dushyira abana muri kamera bakiri batoya rero mu nkuru zicukumbuye uyu mugabo yavuze ko atarigera yambika impeta umugore wari we wese ku witwa Garase w'umuhanuzi kazi wakoreraga mu Rwaza ari we mugore wenyine yambitse impeta mwebwe mudukurikirana rero mwabibonye iyi ni mariage basezerana mu rusengero rwa ADPR Kimironko rukurazo hanyuma nkuko mubibona mwabibonye aha bari barimo barabatwikurura aha naho mwabibonye ubu rero turifuza kugira ngo tubaze uyu mwana w'umukobwa uba hano mu rugo rwabo atubwire uburyo papa Kirifa amaze igihe kingana iki mfashe izi foto hanyuma usengera he ujye usenga usengera he usengera mu Pentecoste hano hakurya hano haruguru hangaro hafi ya kagare hano ruguru eh hafi ya kagare hano kangara hari urusenyo rwa peni ruhari rwa DPR ni metodiste eh wasenyaga kuri metodiste bara hafunze hanyuma hari yombwe ko itwa ngabe umutesi ange uyu munsi Garase uramubwira iki watwaye umugabo wabandi gutwara umugabo w'abandi agumana umugore wa mbere basezeranye ariko gutwara umugabo w'abandi papa Kirifa ariwe Ephraim uramubwira iki ese uri umukozi mu rugo hano cyangwa uri umurye uri umufamiliye w'uru rugo uri umufamiliye w'uru rugo wo ufite icyo ufite ewe bafasha abana ufite icyo mupfana nabo ninde muri bose Mama Kefa. Mama Kefa uyu munsi aya matafari yatubwiye ko hari amafaranga ari yasabye muri banki ya Gusheni yo kugira ngo basabe uyu murenge wa Bumbogo kuba basana kuko inzu yabo itameze neza. Yigeze inzu yigeze kubagwaho ubushize. Matariki ya mbere. Inzu yabaguyeho. Hanyuma ibaguyeho nibwo mama Kefa yagiye muri banki gusaba kredi. Twagerageje kubaza reka turebe tugerageze turebe reka turebe Alo. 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 Sha uwo muri wa motari mwa dusakuriza. Motari motari. Alo. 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 Alo muri aho mama. Alo. Muraho neza. Muraho. Ndumva hano hari ibintu bisakuza. Ndumva uri hano hari ibintu bisakuza niba ari rezo sinzi. Muraho neza. Alo. Alo muraho neza mama. Hano na rezo zihari. Egenda kumva neza ubu ndakumva uraho neza.
Ndimo ndahamagara nyina wa Ephraim ari ku gikongoro aho bita ngo inzega ubaze Prewo kamera iyo nzu abantu bayirebe uraza ku kamera tumaze kugira Turimo turageze guhamagara nyirakuru w'abana kugira ngo twumve ko twari tuvuganye ariko nta rezo afite. Alo. Alo, muraho mama? Alo. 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 Alo, muraho neza? Alo. Alo, muraho neza. Alo. Wi, muraho neza. Muranyumva neza. Alo. Alo. Mana, kimware zo pesa bihari. Jewe ndimo ndakumva mama. Alo. Nenda tere kuvuga. Muraho neza. Nimuraho neza. Yego yego. Mama ndumu ndi ku kinyamakuru kitwa Ikaze TV cha YouTube. Ndi mu kiganiro. Alo. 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 Alo, muraho neza mama, ndi mu kiganiro. Ndakumva neza. Ah, ni wowe mama wa Ephraim urizwe n'Imana? Uri kuvuga ngo? Uri mama wa Ephraim? Alo. Alo, uri mama wa Ephraim? Alo? Alo? Bona guciyemo ndumva sinzi uyu mama. Network azanga. Nuko namaze yanga. Reka tu abana Krifa makuru ano ano ntarezo zihaba alo umukozi w'Imana akumva wiriwe neza neza mwiriwe kundaru bita mu ruhinga bumbogo mu bwa mpuzuzu ndi mu rugo kwa Ephraim ndi kumwe n'abana ariko abana bo bari ku ruhande ntabwo nabashyize muri kamera. Alo? Yego ndakumva. Aba bana bane na ba Ephraim? Yee na ba Ephraim rwose. Wa mbere ni Krifa hakurikiraho inde Abijuru hagakurikiraho Tom hagakurikiraho umukobwa Devine. Kevin. Kevin. Uraba urabazi bose na ba Ephraim? Nubwo nabaheruka ariko nabe rwose nabe ndabaza nabe urabazi kare nigeze nkuvugisha usa n'uwari bize ubu ni mu kiganiro ndi niho nageze navuye i Bugesera ubu niho nageze mu Ngara niho ndi muri Ruhinga inzu irenda kugwa hejuru y'abana hari amatafari tubona bari babumbishije hanyuma abana ese wabuhaheruka we nka se wabo oya akomeheruka rwose uzihangana ugerageze nko muri weekend uzashaka kanyu hagere uzusura abana bawe eh nzashaka ko ndatembera nka bari ahubwo ntago maheruka pe hanyuma turebye amafoto twavuganye n'umudamu umudamu twamunyuzeho aho yakora yarari ku kazi niwe waduhaye uburenganzira aratuyobora turaza tubwira ko hari umwana w'umukobwa wa mu rugo ukaza kutwereka amafoto y'amasezerano bagiranye mu murenge ndetse no mu rusengero rwa DPR amafoto twayabonye amwandika n'impeta kandi kuri kamera ya Grace yavugiye Grace ko nta wundi mugore arambika impeta ubu rero twebwe twumiwe twabuze icyo tuvuga niyihe nama watanga nyirizina nka murumuna wawe
Ah, babana n'abana beza, n'abana bane barakeye. Uwo mukobwa ariko arasa na se ni fotokopi neza neza. Oya nabe ntaho yaheraga abahakana nabe. Eh. Ahera abahakana rwose. Ah, hari naba watanga. Aya inama nta yindi. Nakubwira nyine akareka ibyarimo. Buri mugore cyo abari wisezerano. Yego. Uko ibyo wakora byose, uko wagenza kose, ntaho wamubeta na wamucikira. Yego. Nareke arera abana be. Kuko se n'ubwo umuntu yareka abana be bane n'uwa gatatu yagiye kuvuka yibyariye. Akajya kurera abandi kuko n'umutwe ko Garase nawe afite ngo batanu. Garase ngo afite abana batanu nawe. Ibyo rwose urumva ko ni amahano. Ni amahano. Rero njyewe inama namugira nyine ni uko yatekereza nk'umuntu w'umugabo kandi akareba kure. Akareba n'inyungu ze, reka nawe ni inyungu ze. Ni inyungu ze cyane. None se ubwo niba agiye kurera abana ba Garase cyangwa kuzi ubwo nabe agomba kubarera. Nabe agomba kubarera. Nubwo atabarera ku bushake bwe yabarera ku bw'itegeko rya leta. Yabarera ku ngufu za leta. Ubwo rero inama namugira ni uko yareka ibyo arimo. Akareka kujya kurera abana b'abandi. Akabanza akarera be. Yego. Rwose akava kugera ku byo arimo nta kintu byamugezaho pe. Nta kintu byamugezaho. Reka tugushimire Kirifa. Kirifa. So wanyu uramuzi? Mukuru wa papa uramuzi? Azunguje umutwe ngo yego. Yego, ntabwo aheruka nyine aherukana kera ari ubwana butoya. Uheruka kera ari abana batoya. Ariko ndashaka akanya nzabasubire rwose ndi bukubamize. Ese utura muri Kigali cyangwa uba mu ntara? Mbi Kigali nanjye. Yego. Uzagerageze usimbuze usura abana ba murumuna wawe rwose ntabwo bimeze neza ntabwo bimeze neza kandi mwakoze kuba mwitanze mukajya kubareba rwose sawa sawa ikiganiro aza kukibona ku Ikaze TV murakoze cyane yego hanyuma umukobwa iyo ubona uraho mama umukobwa wowe iyo ubona ibintu bimeze gutya Garase umubona nk'umuntu umeze ute urafa Garase niki wamubwira turi muri iki kiganiro nareke gutwara umugabo w'abandi abamama muze hano nimwanga kuza namwe bazatwara abagabo banyu nimuzampamagare muze mutange igitekerezo nk'abamama hanyuma Garase yari umukozi w'Imana yavuga ko ari umukozi w'Imana ari umuhanuzi ukomeye mu waruraza mu rusengero aho bita kwa Imaburi hano hepfo mu waruraza haruguru y'umusigiti hanyuma wowe iyo ubibona ibintu nk'ibyo wabibonye Garase akaba yaratereye ivi Papa Kirifa ni iki wamubwira mu magambo abiri atatu hanyuma tubaze n'abandi kuko yareka gukora umugabo abandi akaguma agashaka umugabo we ashaka umugabo udafite umugore arekura umugabo w'abandi arekura umugabo wa Olive yego hanyuma umugabo uraho amakuru utanga igitekerezo nk'umuntu w'umugabo nawe Papa Kirifa uramuzi wimukiye hano vuba ariko nk'umuntu w'umugabo watanga igitekerezo utuye hano muri Ruhinga ufite umugore urubatse nk'umuntu w'umugabo se ngwino utange igitekerezo urasa nabi urasa nabi ese umudugudu umuyobozi w'umudugudu hano atuye hari ufite nimero ya telefone hari ufite nimero ye mwibarize niba azi Papa Kirifa kanze sa n'unyegera hafi idatambuka muri kamera hafi wowe ntabwo kamera iri bugufate ihagara aha ngaha cyangwa yishyiremo yego turacyicaye rero mu mudugudu wa Ruhinga muri Ngara mu kagari ka Ngara tubibutse yuko nitubwira akagari ka Ngara ni hahandi
abayobozi b'umudugudu komite y'umudugudu wa Ruraza bagize gutya babeshyera umugabo witwa Joeli ko yibyihene bamufungira mu biro by'umudugudu nabo ubwabo uyu munsi none bakaba bari muri yombi mu katara yabo bari mu bugenzacyaha ndetse n'ubushinjacyaha aho bagomba kubazwa ibyo bakoze bahohotera umuturanyi twifuje rwo guhamagara umuyobozi w'umudugudu wa Ruhinga kari umuntu hisumpamagariramo mana yanjye ntabwo biri bukunde reka tubanze duhamagara nyirabukwe wa Makrifa ndabona arimo arampamagara ntabwo yamenye Alo Muraho neza mama Muraho neza Bravo Yego nitwa Pastor Claude Niyonzima ndi mu kiganiro ku Ikaze TV Ephraim ni umuhungu wawe urinzwe n'Imana Hanyuma mama Krifa umwana witwa Krifa n'abarumunabe bangahe n'umukobwa urabazi babuze ukuru bawe Uzi batatu Ubwo akari ntabwo muzi ntabwo waherukaga kubasura n'indi ya gatanu Hanyuma mama Ephraim ahiru umugore witwa Garase waba umuzi Ano barambagirana Barimo bararambagirana. Ko babatsipari. Wowe se nk'umumama nka nyirabukwe w'umudamu wasezeranye byemewe n'amategeko nka nyirakuru w'abana nk'aba ngaba abana bashobora kugira ikibazo ugasanga baragize kandi nawe wituriye muri Nyamagabe mu majyepfo utari hafi y'abana nk'aba urabona atari uguhemukira abana niyihe nama watanga ku muhungu wawe ndetse n'umukobwa wa n'umukazana we kugira ngo bose buba ku rugo ibintu bigende neza ahubwo ni bakizwa bakunze kwifoto rwose uvuze ijambo ryiza ryo gukizwa ndagukunze mukecuru yego barera abana nk'uko bababyaye imana yababahaye ivuga ko bajya mu ijuru ngo ayo ubwo butirikanya n'amakipe Urinzwe n'Imana n'icyo basabira Ephraim yatereye ivi uwo mugore witwa Garase wiyita umuhanuzi w'Imana ari umuhanuzi w'ibinyoma ari wa shitani uko ngiye uyu munsi wa none ntabwo mwita umuhanuzi w'Imana iyo ngeze ku bana bane nk'aba n'inda ya gatanu umugore atwite agashaka gutwara umugabo utari uwiwe ngewe ibintu byambabaje byambabaje mama kandi numvise ko uri umukristo usenga umuhungu wanyu hari umuhungu wanyu tumaze kuvugana hari umuhungu wanyu tumaze kuvugana utuye i Kigali w'umugabo uramuzi uramuzi alo ndavuga ni inama watanga ku bana nk'aba urabona abana bageze aho bariga bakeneye ubushobozi bwo kwiga kandi bivuga yuko n'udufaranga umugore yari yaguje muri banke umugabo yatujyanye ngo agiye gukoresha imodoka kugira ngo bari bagira ngo basane inzu babamo urebye ahantu batuye bahaze ubundi wigeze kuhagera wigeze kuva Gikongoro uraza uza kureba aho umwana abana batuye telefone ndumva itameze neza turaza Alo? Okay, mpagurutse byakunda? Ntabwo nabimenye. Mpagurutse birakunda? Ushaka kubaza mudugudu rwose niba mudugudu kuko umugabo yarapfukamye aravuga ati kuva mbaho ni wowe mugore ntereye ivi ni wowe mugore nambitse impeta nta wundi mugore nambitse impeta kandi uyu barasezeranye muri leta n'umuntu Tugudu ndabona nawe atari hafi ari mu nteko y'abaturage icyo nshaka se ari uko banyemera ko hano ari kwa Ephraim bamuzi nka Ephraim nta kindi
mukanya se umugana arahagaza yanaje hanga inde yahahagaza uwo mutekano kandi uwo munyesi wo kandi agiye atese kandi imana yanjye kubera iki modugu muraho neza ari kuyobora inteko ari kuyobora inteko y'abaturage Eh ni Corode. Ah, ni onzima. Amaya rero, witwa nde? Anakereti. Eh, nana kereti. Hanse, nubwo nubwo. None sana kere, wowe uba muri Ruhinga? Ntabyo nzi. Ntabyo nzi. Nana kere. Ya. Hanyuma se umugabo witwa Papa Krifa uramuzi? Papa Krifa. Papa Krifa. Eh, Papa Krifa. Eh, uramuzi? Papa Krisa. Eh, w'umutagisimene. Papa Krisa, kunumva muzira. Hano hafi yo kuba Yehova. Imbere yo kwa Mugabe. Eh, ndamubona. Uramubona n'umugore uramuzi Oliva Mama Krifa. Eh. Hanyuma umugore witwa Oliva se, umugore witwa Garase wajya gusengera mu Waruraza aho bita kwa Bishop Mutagandi Mabure wari umuzi. Anakre. Alo. Anakre. Network iranze. Ndakumva ndakumva. Eh, Grace Papa Krifa ya Tere Yivi umugore witwa Grace wasengeraga mu Waruraza kwa Mabure. Avuga yuko mu buzima nta wundi mugore arambika impeta kuva avutse ari we mugore wa mbere Grace yambitse impeta. Wowe nk'umuntu ubizi neza ubisobanukiwe neza ukabuzi Mama Krifa ukabuzi Papa Krifa ariwe urinzwe n'Imana Ephraim wabivugaho iki nk'umuturage reka nkubaze nk'umuturage si nkubaze nk'umuyobozi mbaze nk'umuturage eh nkubaze nk'umuturage cyangwa se mwisi ukora iki mu mudugudu eh perezida w'inama ahubwo akazi wo Perezida njyana mu mudugudu ku kagarura akomeye cyane mu mudugudu Perezida njyana mu mudugudu wa Ruhinga urinzwe n'Imana Ephraim yatereye ivi uwundi mugore witwa Grace ngira ngo uje umwumva usengera wasengeraga mu Waruraza kwa Mabure hari ya haruguru y'umusigiti nta rindi zina afite atari Mama Chris Mama Nyiraburanga Oliva umugore witwa Nyiraburanga Oliva umugore Mama Krifa Papa Krifa ni urinzwe n'Imana Ephraim. Urinzwe n'Imana Ephraim. Eh ukakora akazi k'ubutagisimene ariko bivugwa yuko ngadakunze kuba mu rugo hano ahubwo ngo azari imwe na rimwe aba yavuga ngo yagiye mu bintu by'akazi kumbe yaragiye kwishakira undi mugore. Yego. Oliva ntuze Grace we warumuzi witwa ngo numuhanuzi kazi mu Waruraza. Oliva. Ntuze Grace. Grace. Grace, Grace. Yasengeshezaga mu yagiraga icyumba cy'amasengesho bita ngo kwa Mabure mu Waruraza. Wari umuzi. Grace ko numva ntema kumushyikira. Ari akaba atuye mu Ruhinga. Oya ahubwo mu Ruhinga ni Papa Krifa uramuzi nyirizina Ephraim. Grace kwa Mabure. Grace kwa Mabure yake mu Masizi. Aha naho rwose ni uwo nguwo uwo rero yatereye ivi uwo ni mudugudu wabuje tuvugane mutekano ndi hano mu kagari kanyu mu mudugudu wanyu wa Ruhinga twabonye inkuru urinzwe n'Imana Ephraim apfukamira umugore witwa Grace avuga yuko kuva yabaho atarigera ashaka umugore cyangwa se ataraterera ivi umugore wese cyangwa se nka mwandika impeta aravuga ati mu buzima bwanjye nta wundi mugore nigeze ashaka mu buryo bw'iyobokamana rero njye mfite ikinyamakuru cy'iyobokamana kigakora n'inkuru zicukumbuye twahageze n'umugore twavuganye ari ku kazi twanyuze ku mugore aho yakoreraga aduha uburenganzira bwo kutugera hano tugakora inkuru aratubwira ati abaturage muhaze na mudugudu mu mubazi niba urinzwe n'Imana Ephraim ntari umugore we wewe nk'umutekano nawe Ephraim uramuzi Ephraim ntabwo muzi Papa Krifa niko mumenya amazina y'abana reka ni ukuvuga ngo rero nkabaza kumfasha nkabaza mukamfasha mukambwira ahantu muherereye karitsiye murimo hanyuma nkabona gukurikirana uwo muntu amenye neza
munsi yaga kontinera hano hari nakashuri kabana b'incuke nyirengo ah hafi ishyamba rya leta aha naho ngaho ahantu ku muhanda umanuka akotejeniye cyane rwose hari n'amatafari yari yarabumbishwe nyiranga amazi igihe ibintu nk'ibyo hari n'ibiti biharunze kuko umugore avuga yuko yari yasabye na credit muri Goshen Finance muri banke bagira ngo basabe kuba basana inzu yabo kuko imeze nabi kandi koko biranagaragara nyuma mugabo ngatwara amafaranga agiye kuyakoresha imodoka aravuga ati dore imvura igiye kugwa ntabwo twasaba icyangombwa cyo gusana ubu ngubu reka njye kuyakoresha imodoka dore imodoka nayo ndayishyura nayifashe credit ni umuntu wayimaye ngo njye nyishyura umugabo agenda agiye kuva icyo gihe nibwo agiye guterera ivigarasi bo sasa yego uwo mudamu turamuzi ati wanga wamuzigeze kire akora n'akazi k'umutekano ahantu hamwe ntabwo dushatse kwavuga ni umusekirite turamuzi yego yego ariko uburyo abaho ngaho n'imibanire n'uwo mugabo ntabwo tuyizi pe imibanire ntabwo muyizi reka reka ni ukuvuga ngo ahantu baba baraje gutyo bakagura bagatura bose ubundi busobanuro twe tumubona njye nari nzi ko anibana ntabwo umugabo w'impunzi pe ni ubwa mbere mubonye wari uzi ko yibana eee ariko aba bana bo wari ubazi abana be urwo rugo ndugeramo gutyo nje urumva ngiye ni umutekano yego yego ndugeramo gutyo abana ndababona ariko iby'umugabo iby'amakuru yanditse ntabyo nzi ntabyo uzi yego bivuga ko impamvu yari yarakodeshe ngo za Samuduha Kabeza yego hari n'umugore nawe waje kuri social media w'umukobwa ngo yateye inda we yabigize na birebire kuruta n'umugore mukuru w'isezerano ndetse yego ubwo urumva rero niyo yari yarahabiye iyo ngiyo twe twari twageze hano kugira ngo dukonfaminge tumenye koko ese hano ni kwa Efuremu ese Efuremu yigeze ashaka umugore ko yavuze ko atigeze ate yambika impeta umugore wari wese ari garase yambitse impeta wenyine atere ivi cyangwa ubwo rero bamwe baza kutubwira bati afite umugore w'isezerano aba mu Ruhinga muri Ngara Bumbogo aba nuko ubwo nibwo buryo rero twashakishe nimero y'umugore aratwemera ko tuhagera nibwo buryo rero tuhageze turavuga tutereka dushaka nimero y'inzego z'ubuyobozi mu mudugudu zikonfamire zitubwire ko abo bantu babazi oya urumva urakoze cyane ese tuzi uwo mudamu rwose umugabo ntabwo tumuzi pe ni ukuvuga ngo umugabo kuko umugore yanatubwiye ati yajyaga aza rimwe aza rimwe na rimwe ubundi akamwe ngo agiye gukorera mu ntara ati iby'akazi nkagira ngo umugabo ari mu kazi naho ubundi yatwawe na za Delila niwo mubyeyi uburyo tumuzi na ntakunda kuboneka urumva akora akazi k'umutekano nawe wabivuze baba bari buze buri munsi buri munsi mwamuba hafi mukamuganiriza rero ntabwo ari mu bihe byiza urabona arakuriwe afite inda afite abana bane ngaba hano inda ya gatanu y'uwo mugabo nyine urumva hari abagabo hari umukobwa witwa Jory yabavuze ngo hari abagabo bameze ngo hari abagabo b'inyarazimbwa ngo batera inda gusa bakagenda bakajugunya ubundi bikarangira gutyo bateye inda ariko papa Kirifawe ntitumwise gutyo ariko nawe asuzuma arebe niba atazaba muri uwo murongo ariko urumva n'uwo mudamu nawe yarakoze amakosa urumva aho hantu amaze igihe kirekire birahari hari inshuti hari abavandimwe kuko hano bwa mbere tucyumvishe urumva umudamu ntabwo ari wazanye iki kibazo ikibazo cyatewe n'umugabo wagiye kuri kamera ejo bundi aterera ivi umugore wiyita ngo ni umuhanuzi wakoraga mu waruraza witwa Garasi wabyumvise niba uri kuri WhatsApp ugiye ufite telefone ya WhatsApp ugiye kuri YouTube wandikemo Garasi official TV urabona papa Kirifa se waba bana yatereye ivi Garasi amwandika impeta ahubwo ati je t'aime beaucoup haleluya urumva ati je t'aime beaucoup I love you my sweetheart my darling my wife utuntu twiza utugabo twiza tw'urukundo mbese birumvikana aravuga ati kuva mbaho ni wowe mugore nambitse impeta kandi uyu mugore nawe dore tubonye amafoto umugore yatubwiye ati umwana mu rugo arabereka amafoto w'umukobwa tubana abereka amafoto yo mu murenge no mu murenge Kimironko no mu rusengero rwa DPR Kimironko rukuraza rero muyobozi w'umutekano muri uyu mudugudu wa Ruhinga makuru yarayo murakoze cyane murakoze cyane kuduha amakuru kandi Imana ibahe umugisha yego ariko namwe murakoze yego namwe murakoze cyane bambe
Hanyuma kujya kuri YouTube ngo ndandika ngo iki? Urandika Grace Official TV. Ikibazo nuko ndimo ndanamwamamariza uyu yiterira. Ikibazo cyo nyine ariko nacyo nyine cyambere ni amakuru. Nacyo wowe mfa kujya kuri YouTube gusa buri cyo makuru cyose niba niyo nkuru ihari ni FM gusa na Grace. Ndabasanze. Sawa urakoze cyane turagushimiye. Yego namwe. Murakoze ku bw'amakuru meza muduhaye bambe. Yego. Abaturage nimutubwire ko uyu muyobozi umutekano bivuye muzi ati yee atese nuwo baramuzi mama wambaye igitambaro nk'umwa DPR nk'umukozi w'Imana mbabarira no mu rusengero ushobora kububwiriza cyangwa se unasenga ngwino hano kuri mikoro ugira inama abadamu batwara abagabo babandi ugira inama n'abagabo batabana nk'aba wowe mama wanje ni wowe rwose Imana ihisemo uzuge inama ugira inama abantu tuhite tunasoza ni ukuri kw'Imana abantu umuntu nka Grace yatwaye umugore se Grace ujya umwumva mama ndamuzi hubwo baba bahanuzi b'ibinyoma bibiliya igivuga ubundi Imana icyo ishaka ndashaka kujya kwigaragaza inkozi z'ibibi zijyagaragara yego abita ko ari abahanuzi atari abahanuzi imana iragira ngo ibashyire ku mugaragaro ariko njyewe icyo mbona cyo nk'umuntu wemera gutabana bameze gutya agata umugore wiwe basezeranye arega burya nubwo mwamutarasezeranye mwarabyaranye ubuya mwasezeranye abana mwegera muva aho ngaho nge ndumva rero uyu mugabo yego mu by'ukuri n'aba badamu bagenda batubeshya ngo barasenga bagira gute ibi bintu muri abayobozi mukwiriye kubikurikirana abayobozi barabyumva bakwiriye kubikurikirana rwose kuko hari abantu bari gusebya imana ariko nayo iraje ibaniki iraje kubasebya iraje ibaniki ibasebya iraje ibasebya kuko nta muntu wavuga ngo ni umuhanuzi yego akabeshya abantu ngo ni umukozi w'imana mu mwanya agahemukira mugenzi we gutya yego ntabwo uriya ari umunyamasengesho ntabwo ari umukozi w'imana ahubwo uriya ni umukozi wa satani nuko ari ibyo batamenya njye rero ndumva biriya abayobozi bakwiriye kubikurikirana nka bariya bagenda biyita ngo ni abakozi b'imana bakwiriye kubashyira ahagaragara njye nuko mbibona mama utuye muri uyu mudugudu wa Ruhinga yego uyu mudamu wa hano uramuzi n'abo bantu kubera ko azinduka agenda mu kazi kandi anavuga yuko n'utwa kure twose banki iradukatika dutwara yari yasabyaga kredi kugira ngo basabe gusana basabe umurenge gusana aka kazu kabo urabona ukuntu kameze nako guhirima urumva umukobwa yavuze ngo mu minsi ishize n'abaguye hejuru umugabo ngo yahise atwara udufaranga n'amutekera umutwe arambwira ati rekanye gukoresha iyi modoka hanyuma turebe ko twabona amafaranga yandi kugira ngo tuzabone uburyo twasanisha iyi nzu mama umuntu nka Grace uramuzi umuzi ute nk'umuhanuzi ukomeye cyane sindajya gusengera iwe ntabwo wigeze unabyumva ko ari umuntu imana ikoresha ibikomeye ndabyumva nyine nanamubona nuko yigira akubita ikirenge agisubiza inyuma hariya ati igikwe cyaje akubita ikibuno cyane umusore w'umugabo ati igikwe cyaje nuko bibaza ariko ntabwo uriya ari umunyamasengesho ntabwo ari umunyamasengesho umunyamasengesho si kuriya akora agomba guhesha imana icyubahiro yego nk'umukozi w'imana akagabura iby'imana bikwiriye ntiyoberanye kuriya ni ukwiyoberanya rero ntabwo uriya ari umukozi w'imana ahubwo akwiriye guhanwa njye numva mwamuhana mbo mama reka tugushimire hanyuma bakwita nde Uwimana Valeria ukaba utuye hano mama reka tugushimire mugabo nawe ngwino ugira icyo ubwira abagabo batabagore akazi Imanuro TV hanyuma yego ubugeni ni mu murenge wa Bumbogo mu kagari ka mu mudugudu wa Ruhinga mu kagari ka Ngara Efrem umudamu wamugezeho umudamu nahageze umudamu ari ku kazi ariko yari yanyohereje mu rugo mpasanze abana ariko abana si ubu nabashyira muri ntuza pasi oya uburenganzira bw'umwana niba yawe na nyina niba yabyemeye se atabyemeye ni byiza ko ubika privacy y'abana privacy y'abana yo oya ise kandi atabemera ise yaravuze ngo nta wundi mugore yigeze aterera ivi yigeze asezerana nawe uriya mugabo tubona yuzuye uriya mugabo uzamumbaze ndamuzi n'uw'inzega nyamagabe na nyina twavuganye n'uw'inzega uzaze mujyaneyo nibwo uzamenya uwo ari we tuzajya kureba mama wamubyaye kuko wumva ko harimo parapara
hanyuma niho turi ubayobozi bw'umudugudu batubwiye bati aha ni kwa urinzwe n'Imana Efuremu nizere ko utari kunshyira mu kiganiro mu kiganiro urimo kandi umpamagaye mu kiganiro uremewe reka noneho ngiye gusoza impanuro iremewe hejuru cyane impanuro ijambo ryazanye ni uko iyo aza kuvuga ati ngewe rero uri umugore wa kabiri ntere y'ivi uri umugore wa kabiri nambitse impeta ntabwo mba niriwe nza hano ngewe uriya mugabo niyo mureba afite ibinyoma byinshi kandi n'ubundi amakuru ahari adafitiwe gihamya ndakwerekana rero kuvanga dosiye ukomeze inkuru yawe ntabwo ariyo neza ejo turi kumwe mu busesenguzi bwacu sawa ariko abantu batugira amazi mushumba dore imana sawa yego mama uyu twavuganaga n'umunyamakuru w'impanuro tv yitwa Pasi Kwizera hanyuma inama utanga kuri Garase akimara kubona ibi bintu akora iki inama natanga kuri Garase namesekamwe arike kwita umukozi w'imana nimba yumva yuko ko agomba kuba uwisi nyine neyambure iby'imana akore nyine iby'isi bigaragare anishyire ku isoko nyine ati njyewe ndashaka umugabo nimba atamufite nuko nyine ariko atiriwe binyuza mu kubeshya imana ahubwo ikibazo ngafite abana Efuremu asize abana batanu na Garase ngafite abana batanu ibaza ananiwe kurera batanu be agiye kurera abandi batanu sibyo nibi ntabwo ibyo ari byo ngayo nguko rero mama reka tugushimire Imana iguhe umugisha kandi murakoze cyane mama Gasaro TV